Turabasuhuje cyane mwe mudukurikirana muri mu mpande zose z'igihugu ndetse n'aho muri mu mpande zose z'isi, aho muherereye mu bihugu bigiye bitandukanye, namwe ba diaspora muri mu bihugu by'i Burayi ndetse no mu bihugu bya Aziya ndetse n'aho muherereye ku migabane yose mugiye muriho mwese turabasuhuje. Tukaba tubahaye ikaze muri kino kiganiro tugiye gukora, aho tugiye kurebera hamwe izi inganda tugiye kuzifatanya nazo muri no payi netiwake openi mayineti nimara gusohoka, kugira ngo buri wese azamenye aho azahahira, buri wese azamenye agaciro k'ibyo atunze ese n'ibintu ki. Kora subscribe tubashe kubigendanamo neza kugira ngo umenye amakuru agiye atandukanye. Iyi niyo channel ibagezaho amakuru agiye atandukanye yonyine. Nongera kwibutsa ko uruganda tugiye guheraho rwa mbere ni rwa Toyota. CEO warwo ni uwo bita Koji Santo. Koji Santo we ubwe ahagarariye inganda nyinshi, ariko ni ubundi rwa mbere ahagarariye Toyota, ariko hari Toyota nayo ihagarariye inganda zino zikora amamoto, izi hazo dusangamo Honda Motor, hakaza Ford Motor, hakaza Moda Motor, hakaza Nisu, hakaza na Kia. Noneho uru ruganda rwa Honda Motor narwo rukaruhagarariye n'urwo bita Toshihiro Maibe, akaba ari we ni CEO warwo, ariko nawe akaba ahagarariwe nyine gutyo. Hakaza urwo bita ngo Ford Motor Company, akaza ihagarariwe na Jim Freri. Akaza iyo bita Moda Motor Corporation, akaza iri ihagarariwe na Masahiro Moro. Nisu ikaba ihagarariwe n'iyo bita Mokato Oshida. Kia ikaba ihagarariwe n'iyo bita Sangi Hosang. Abo ni abahagarariye izo nganda zabo, ariko bose hamwe zikaba zikubiye mu cyo twakita nka Toyota, kandi nayo ihagarariye n'uwo bita Koji Santo. Koji Santo rero we ubwe akaba yariyemeje kuba yakorana n'iyi payi netiwake, aha tugezaho izi produit mugiye mubona, aho watugezaho zino modoka za Toyota, ndetse akaba tugezaho n'aya mamoto ariyo twagiye tubona ko ari zino kampani nazo zigiye ziyahagarariye mo hano, uko turi kugenda tubibona bigiye bikurikirana byose. Njyewe mbagezaho amakuru kugira ngo mwese mubashe kuba mwagenda mwininjiremo munacukumbure, mubashe kumenya aho twayakuye. Ntabwo ari byiza yuko ejo nabonye yenda bamwe babimbaza bambwira ati ese amakuru wayakuye he, mbagomba kubagezaho kugira ngo mumenye naho nayakuye. Ibi ni ibiciro zino modoka zabashije kuba zajya ku isoko hamwe, ndetse zibasha kuba zanagurwa. Urumva ni ibintu, uyu mushinga ni umushinga abantu bawitabiriye ndetse n'inganda zahagurutse. Ubu nigiye kubakora ikiganiro mbabwira ko inganda zimwe na zimwe ziyemeje gukorana na payi netiwake, ndetse n'aba CEO babyo babyiyemeje. Turebe n'urundi ruganda, aho tugiye kurebera urundi ruganda bita Range Rover. Mu by'ukuri rwitwa Jaguar Range Rover. Ni CEO warwo n'uwo bita Andrea Maderi. Uru ruganda ni uruganda runo rukoramo n'amamodoka y'Range Rover. Uyu CEO mberetse, uyu wa mbere, uyu ndi we yayitabye Imana, ariko uyu wa kabiri we, uyu ufite igikombe, we aracyariho. Uyu ni wamusimbuye mu myaka yamusimbuyemo, ni muri no myaka turimo, amaze kuyobora indumva imyaka imaze kuba 7 akiyobora uru ruganda. We nawe akaba yariyemeje gukora na payi netiwake. So wicikanwa rero, banza ukore subscribe, share and comment kugira ngo mubashe kugenda mutacikanwa n'amakuru agiye atandukanye ya payi netiwake, ndetse nagenda avugwa kuri social media zigiye zitandukanye, ndetse n'ibigiye bitrendingwa ku isi yose, aho ngenda mbakurira amakuru agiye atandukanye nkacukumbura ndetse nkayabazanira kugira ngo mubashe kuba mwaba update ku bintu bigiye bitandukanye. Iyi modoka nk'uko uyibona ni ya payi netiwake, ariko nituruka muri no ruganda rwa Range Rover.
uru ruganda rwiyemeje gutanga izi modoka mubibona zagiye zitandukanye ndetse na zimwe zagiye zigurwa muri no P-Fest. Naba ni abantu rero ni inganda nagiye mbatoranyizamo zemeye kuba zanatangira kuba zakifatanya natwe, ndetse ku buryo ushaka kugenda ukandika muri PayMap ukaba wagenda umenya ahantu baherereye kugira ngo ubashe kuba wakigurira. Mwebwe mugiye muri bino bihugu za Indonesia, muri Amerika ndetse no mu bihugu by'i Burayi byinshi, ibi bihugu bigiye birimo profi nyinshi kurenza uko twebwe tuzifite hano muri Afurika, kuko hano muri Afurika kenshi ntago benshi babasha kuba bakisanzura mu kuba bagurisha ibintu byabo, kuko baba bafite ubwoba bwinshi yuko bidashobora kuba byasohora nk'uko babibemereye. Uko tubibereka rero ni imodoka nziza, ndetse ubona ko abapayoniya bazitabiriye cyane mu buryo bushoboka. Ni ngombwa yuko namwe rero mumenye ko ibyo ifaranga mufite ni iry'agaciro, ndetse ifaranga mufite nyaboneka mubike pasifezi zanyu kure, ndetse mubashe kuribika kure pe mu buryo bishoboka, ku buryo hatagira abantu babasha kuba babinjirira bakabasha kuba babiba ibyanyu. Ikampani yindi niyo bita Sunstorm, isohora imodoka nziza nayo z'ama pick-up ndetse n'imodoka zisanzwe, ariko hano mu bino bihugu byacu ntago mukunze kuzibona cyane, ariko akenshi na kenshi nzizi muri za Dubai, muri za Sudani, niho na kenshi nakunze kugenda nzibona bazikoresha cyane. Uyu ni CEO warwo witwa Dove Damage, niwe uruhagarariye uru ruganda rwabo, ndetse ubona ko rwose byari kumwe na manager waho bagenda bishimira uyu mushinga. Nabo biyemeje kuba bakitabira iyi P-Fest bashyiramo imodoka zabo, ndetse bavuze ko Open Mainnet nimara gusohoka bazashyiramo imodoka zabo za Storm bakazikwirakwiza ku isi yose, kugira ngo babashe kuba bakifatanya na Pi Network. Kuko Pi Network benshi, abakire benshi cyangwa inganda nyinshi zifuje kuba zakifatanya nayo, kugira ngo produit zayo zibashe kuba zabona abakiriya benshi, kuko babona ko ariho hari abakiriya benshi cyane ndetse b'ubwoko bwinshi. Tukaba dukomeje ku modoka bita Benz Mercedes, cyangwa uruganda bita Benz Mercedes. Ni uruganda rubagezaho imodoka nziza z'ubwoko kandi zikomeye, narwo rukaba rwarifuje kuba rwakifatanya na Pi Network. Uyu mu CEO ni uwitabye Imana, we wasimusimbuye ndamubereka. Uyu mu CEO no bita Dente Zench. Uyu nguyu nawe yari umuntu mwiza cyane, ndetse ukunda gukorana na za Bitcoin mu buryo bugiye butandukanye. Uwamusimbuye niwo bita Ola Kalenius. Uyu mu CEO nawe ni umu CEO wiyemeje gukorana na Pi Network, ndetse ari n'imodoka yagiye ashyiramo kugira ngo tubashe kuba natwe zatugeraho, cyane cyane nko muri no P-Fest ari imodoka twagiye tubona ziwe zagiye zigurishwa, kugira ngo babashe kwerekana ko bari update yo gukorana n'umushinga, ndetse no gufata neza abakiriya uko bazagenda babagana kose. Rero bashishikarije kuba mwakifatanya na ruganda, kuko ni uruganda rufite imodoka nziza, imodoka zikomeye z'ubwoko. Reba nk'ingi tugezeho nayo urabona ko baratubwira ati Mercedes Benz dealerships in the China embrace Pi Network. Urumva ni imodoka nayo niyo batwereka ko nayo ishobora kuba bitegura ko bashobora kuba bayifashisha mu kuba bashyikira Pi Network no kuba bayikoresha muri uyu mushinga. Ubona ni imodoka nziza pe, ni imodoka ziba zifite uburambe, imodoka za technology zigezweho, imodoka za automatic, nago ari za modoka za muri za analogue zimwe zikoreshwa n'ibaraga byinshi. Oya, ni imodoka ukanda gusa zonyine zikikoraho rwose zikijyana. Uko uyibona rwose ni imodoka urabona ko nayo baratubwira ati ni Benz nayo, ariko yo muri iyo bita Tai Tranco. Ni uruganda narwo rwa Benz Mercedes, ariko ruri gukora muri bino bihugu, ndetse ni ukuba rwose batwereka ko imodoka zabo ziri update. Ubona ko rero 2024 niho bitegura ko Open Mainnet irimara gusohoka, izi modoka zazo muri kugenda mubona za uruganda ko zigomba kuba ziri ku isoko. Kandi mu by'ukuri iyo tunasuye urubuga rwa X
bari kubaza uyu mu CEO niba bitegura kuba open mainnet nimara gusohoka bitegura kuba bazikwirakwiza muri Afurika ndetse no ku mugabane w'isi, ku migabane y'isi yose. We aravuga ati ko byagenda kose bo bari update kuko bariteguye mu buryo bushoboka byo kuba bafata izi produit zabo bakora, ndetse sinamamodoka gusa, hari n'amamoto nayo bari ku updatinga kugira ngo bari gukora kugira ngo babashe kuba bayagezaho, abashe kuba nayo bayashyira muri Pi Network, abashe kuba yakoreshwamo. Ndetse nyaboneka ndabashishikariza ko nyaboneka ibintu mufite ntago ari ibintu biciriritse, ni ibintu by'agaciro. Urabona ko ni ibintu babashe ko batwitondera kugira ngo tubashe kuba natwe twakisanga muri uyu mushinga wacu. Uko mubona zino nganda zose ni inganda nkeya nagiye batoranyirijemo, ariko hari nyinshi zigiye zitandukanye, kandi njyewe nagerageje gusura amanuza yayo, imbuga zazo, ariko kubera ko nyine mba ngomba gutegura ikiganiro nyine kitari kirekire cyane, none niyo mpamvu mbagezaho inganda nkeya. Ubutana bw'umwanya nkabagezaho izindi, nkabagezaho na update zigiye zitandukanye muri Pi Network kugira ngo mubashe kuba muri update kuri mwebwe. Mureke turebere hamwe n'urundi ruganda, tukaba tugiye gukomeza turebera hamwe uruganda rwa Tesla. CEO warwo niwo bita Elon Musk. Elon Musk nawe akaba ari umuntu ukunda gukorana n'icyo bita cryptocurrency, aho akorana na za Bitcoin na za Ethereum, akaza ni nyinshi cyane agiye akorana nazo, kuko ku mbuga ze akenshi agenda bigaragaza, kuko uyu we asobanukiwe icyo bita ifaranga koranabuhanga. Ubona ko nka Amazon ye, iyi Tesla yiwe, byose ni ibintu ari gushyiramo imbaraga ku buryo bigomba gukorana n'iyi Pi Network, kuko ari kubona ko iri faranga ko ukubo bariturushaho agaciro, nako bariturushaho amakuru mu buryo bushoboka, kuko bo asohoka amakuru yose bayazi. Ni ngombwa yuko rero ikintu cyose tubona bashyizemo ingufu nyaboneka mwigitesha agaciro, mugifate mugikomeze kugira ngo tubashe kuba twagendana nabo. Urabona ko baratubwira tuko ino Tesla n'iyi Amazon bigiteguye kuba byajya byishyurwa muri Pi Network. Urabona ko bari kutwereka zino phone zo nazibabwiye ko zifite technology iteye ubwoba mu buryo wowe utabwiyumvisha. Ni buryo phone zayo ushobora kuba zacagingwa ku muriro usanzwe, ndetse no kuba zacagingwa nanone kuri solar cyangwa ku yimiriro y'izuba. Kandi telefone zayo ni phone ushobora kuba washyira mu mazi ntizigire ikibazo ushobora kuba zahura nazo. Urumva ntago ari za phone uzagwisha mu mazi ngo ube wahita uvuga ati phone yabo isipfa, cyangwa yenda isihura n'ibindi bibazo, hajemo guhuma cyangwa hajemo ikindi kibazo runaka. Kandi bazazana n'ama changes y'aya mafone agiye atandukanye, bazayakwirakwiza uko produit zagenda ziza muri Afurika. Elon Musk akaba yariyemeje kuba yakorana na bino bihugu bya Afurika, akorana bishyurwa muri za Pi ndetse na za Bitcoin, muri ikintu bita cryptocurrency we agihagazemo neza mu buryo bushoboka rwose. N'abatindiye rero mureke mbagezeho n'izindi modoka. Izi modoka twagiye tuzibona kenshi za Tesla, zo ni imodoka zimeze nka decapotable, ariko ni nk'ivatiri, ariko zishobora kuba zakegurwaho kiriya kintu, zikashobora kuba zakora nk'ikintu nakita nk'umutaka, zikabasha kuba zakitwikira. Urumva ni imodoka nziza zijyanye n'igihe mu buryo bushoboka neza cyane. Urabona zino modoka ziri gusohoka nonaha rwose, urabona ko ziri kirangantego cya Tesla. Ni imodoka nziza nyaboneka rwose, mwishimira ino Pi n'uburyo tugiye kuyiryamo amafaranga. Nitwe bakire b'igihugu, nitwe bakire b'isi, natwe tugomba guhindura kino gihugu cyacu, nk'uko umubyeyi wacu Perezida Paul Kagame ari kugenda bidushishikariza, ari kugenda dushyiramo inkunga ye ku mafaranga kugira ngo tubashe kuba twakorana n'ikoranabuhanga mu buryo bworoshye. Baratubwira ko mujya mubibona muri dashboard zanyu, hari baranditse ati ngo Pi Network ni umushinga umwe, nako ni nka company imwe cyane, ni umushinga umwe muri za mishinga 53 ikorerwa that the one list of the website igaragara muri website ya Stanford University muri Computer Science Department. Urumva niho tugenda tuyisanga iyi mishinga myinshi igiye itandukanye, ariko ari naho dusangamo ndetse n'iyi Pi Network tugenda dukoresha umunsi ku munsi.
ndetse nyaboneka rwose kwari kugira ngo mbibutse ko iyi Pi Network mbereka aho yakomotse, ndetse mbereke ko ndetse uwo nakita nka n'umushinga ufite ingufu neza cyane rwose. Izi modoka ni imodoka nziza cyane zitwa ngo yellow Ferrari 458. Ni imodoka nziza cyane rwose, nazo bari kuvuga ko zizacuruzwa muri Pi Coin. Izi modoka ni imodoka rwose zikomeye zijyanye n'igihe. Wana imodoka za Ferrari sinzi yenda niba inaha yenda mujya muzibona kenshi, ariko zirahari pe, zirahari rwose, kuko ndumva ari abakire bagiye bazifite zimwe na zimwe, kuko akenshi ntabwo zikunze kuba zigaragara cyane nk'uko wabona no mabenzi, nk'uko wabona iki. Wana nk'uko tugiye tubona Pi Network muri USA igiye ikoreshwamo kuriya, ni kimwe bakompayinga na Pi na Bitcoin ndetse na Pi, ko bigiye biri ku giciro cyakenda zigiye zifite transformation zenda kumera kimwe. Bakatubwira ko Pi Network izasohokera ku 314, hari aho bagiye batubwira ko nanone batekereza ko ishobora gusohokera ku 10,000, ariko ibyo ni scam nyine ibyo ngibyo. Ariko bakatubwira Pi Network ishobora gusohokera ku 724 na magana ngahe. Urumva n'amafaranga menshi bashobora kuba bayikekeraho, ntabwo ari ibintu batesha agaciro. 724 n'N122 by'amadolari. Urumva ni amafaranga bari guteganya, ariko cyane cyane uyu ngo bita Daniel Fenelus 2 niwe uri kugenda usa nkaho ugenda producer cyane, yuko yakifuza ko iryo faranga ryagera ku icyo giciro mu buryo muri kukibona namwe. Nyaboneka rwose iri faranga mpora ndabashishikariza ko iri faranga ari ry'agaciro mufite. Nyaboneka bika passphase zawe ku mpande, uzibike kure, uzandike mu gakayi, wandike kode yawe mu gakayi, wandike nimero yawe wafunguriyeho account yawe mu gakayi. Nyaboneka kugira ngo anytime bakwibye telefone utazagira ikibazo cyo kongera kuba wayishyira mu yindi telefone yawe, iyo account yawe. Ndabashimiye kudukurikirana iby'agaciro, mukurakoze cyane. Ciao. Nkaba mbashishikariza rero gukora subscribe, share and comment, ndetse mukaba mwabasha kuba nyaboneka mwatanga igitekerezo, ibyo mushaka tubagezaho tukabibagezaho. Murakoze cyane kudukurikirana kwanyu.